Thank you.
hano uru kuvuga ngo umwanya wo kugira ngo umva amakuru ye ndetse no kumusubiraho. Ubwo rero akaba ariyo gahunda tugezemo kugira ngo bw'Imana yaturinze iriya n'ubundi iracyari kumwe natwe ikomeze yongere iturinde. Akaduha umwanya wa muntu undi wa ufite gahunda ze nawe azitubwire neza. Gahunda ihari rero mubona ni nyakwigendera abantu bashaka Thomas bakundaga kunyita Big Boss. Hano turiwe rero tuzanye umurambo kugira inshuti n'abavandimwe nk'uko yabanaga n'abantu neza bamusezere hanyuma tumujyane kumushyira. Ariko uko bigaragara turi benshi, turi benshi kumusezera n'amasaha ahageze n'ibihe turimo bya Covid biragora, turiyaranje turi bishoboka ariko bigende neza. Ariko mbere yuko tumujyana umuntu wenda yagira icyo avuga gatoya ku buzima bwe uko yabayeho igihe yavukiye n'iki. Ariyo mpamvu mu buryo bwo gucunguza uburyo umwete ngira ngo mbabwire bike ku buzima bwe. Jya uvuga mukuru wanjye yanitwa Biziyaremye Emmanuel, abantu bashaka Thomas niyo mazina ye yakuze. Yavutse itariki ya mbere z'ukwa mbere 1980 yitabye Imana ku itariki 6 z'ukwa gatandatu 2022. Yavukiye mu karere ka Ngororero umurenge wa Kabaye akagari ka Nyenyeri umudugudu wa Nyamugari aho niho yavukiye. Ababyeyi be ise yitwa Rwanda Nibabi Apollinaire, nyina yitwa Nyiramagambo Esperance. Ariko nyina ariwe mama yitabye Imana mu 1997 mu kwezi kwa karindwi. Urumva hari hashize igihe. Yavutse mu muryango w'abana barindwi harimo umukobwa umwe, bane bari barapfuye nawe yongereho abaye wa gatanu, wasigaye abantu babiri ariwe njyewe n'undi mukuru wanjye. Muri abo bana barindwi niwe wari mukuru, niwe mfura. Ubu tuvugana ari naho turi, aho yari atuye ni aha mu karere ka Rubavu umurenge wa Rugerero akagari ka Kabirizi. Mu mirimo yakoze yabayeho umusirikari kuva mu 1997 ataha mu 2000 aribwo yatashye muri uwo mwaka yashatse umugore. Yashatse muri bibiri asize abagore babiri n'abana bane. Yabyaranye umugore umwe wa mbere yitwa Mukashimiye Chantal, babyaranye umwana w'umuhungu. Uwo Mukashimiye Chantal atuye mu Byangabo n'umugezi narinzwe turumba umurenge cyangwa akagari. Arongera abyarana na Oliver niyo nsingiza abana batatu harimo abahungu babiri n'umukobwa umwe. Navuze umurimo yakoze yabaye umusirikari ariko nyuma yo gutaha yarikoreye akora ibintu byinshi, yacuruje butike, yacuruje amaduka, yakoze imirimo itandukanye ariko ivugayo ni myinshi cyane. Yashakaga amafaranga kugira ngo abana be babeho neza. Mu mafaranga yabonaga aranyangana n'ikintu banyibutsaga kandi cy'ingenzi kuri uyu niyo nsingiza Oliver. Navuze ko afite abana batatu
harimo umukobwa umwe n'abahungu babiri ariko bapfuye asize atwi nitugira amahirwe Imana ikadufasha akavuka neza amaze wabaye wakati navugaga ku mirimo yakoze ni myinshi yaratiruje yakoze byinshi ariko nkuko mubibona si ahantu henshi tujya gushyingura ngo umuntu amakamera nk'aya aba n'abanyamakuru abenshi barije inshuti ze abajya kuri social media mubibonaga turabashimira nabo uko bahageze mu kumushyigikira ntabwo babanaga i Kigali gusa kuba bakoze urugendo bakaza hano nabyo turabashimira mu byo bakoranaga wenda umwe muri bo yaje kutubwira aho minotibiri akatubwira ati bimeze gutya ariko namwe mwabibonaga nta kubivugaho byinshi mu magambo make rero ndumva iby'ingenzi mwagakwiye kumenya hari ibyo igisigaye hano twakwerekana wenda papa we n'uwo muvandimwe usigaye niba bari hafi bari hafi uyu niwe papa ubyara Big Boss cyangwa se abantu bashaka Thomas ari mu gahinda gakomeye yari umuntu mwiza kuri famiye yacu niyo mpamvu umuntu wo kubyakira twabanaga nawe neza mukuru wanjye umwe dusigaranye nawe ari hafi n'uyu yitwa aguma gutuma aregi uyu nawe muri kubona niwe furaye niwe furaye y'abana bashaka Thomas yitwa Ngabo Nziza Jobu uyu muri kubona niwe n'isingiza orize orize ari we hano turi niho mu rugo abana nabo muri kubona imbere ye ni ukuvuga imiryango we ni myinshi nko muri kubona hari abantu bavuye kure iyo zangororo twavuze abavuye ahandi abavandimwe batuye twabashimiye mwese nkuko mubibona ntabwo byoroshye nibi mbese namwe murabona ko bigoye mu magambo make rero wenda Oliver ariko hari umudamu umwe nawe nterekanye ari hafi mbere ko Oliver agira icyo avuga nk'uko bishatse uriya niwe mudamu ubyara imfura ya Big Boss yitwa Mukashimiye Imana Chantal Oliver yagira icyo avuga ariko kubera igihe dufite mwihangane dukoreshe agahe gato cyane gashoboka nasabaga ko mubibafasha tugaca bugufi tukamusabira imbabazi ko baba bafite nk'ikibazo amubabarire tugiye kubikora kubye mubibafashe nshya bugufi tukamusabira imbabazi kandi namwe mumfashe no kumusabira imbabazi ku Mana Na nyina wa John nawe yagira icyo avuga mu minota ibiri
Yaranchatse nubwo kanchatse byemewe n'amategeko ariko twari tuzaranyeho inshuri biri uretse kuko umwe ari kuri bagi basinzi ko biri kugenda ari n'umukobwa ukurikira umuntu niba bidashoboka rero kuba yaba ari uwe ahari mwamufite aho naba naramukuye hari nzinzi ko se yamwemeraga kandi yamwemeraga nk'umwana cyangwa se twabanye neza Abi bibi renze twigeze dukorana ubwo ngubwo Antiriye neza nta kibazo yagiye no gupfaza gupira wanje ubwo ngubwo yandereraga abantu nari mufiteho byinshi nta kibi dukuye dufitanye nawe gikaza sahura koze sahura koze arakoze ukaba bivuze nani baje kuvuga wenda katanoya ndi boshi tumenye makuru ya mbere ko yitaga imana Nabwo yari hano muri rwabo. Njyewe nijye wagiyeyo bwa mbere n'iki tuzageza hafi. Twasanze ari mu rugo umudamu we. Uyu mwana amwicaye iruhande ari kurira mu maguru. Dukoresha uko bishoboka kose kuko twumvaga wenda tutararangira ariko twageze na byarangiye. Tubona hano ariho heza ho gutuma abantu bamusezeraho. Mu buryo wenda burifagura cyangwa bwegereye abantu. Baraturuka hirya no hino. Kibazo kindi yaravuze cy'ubwo yazegera imiryango tukavugana nta kibazo amakuru twatanze nayo n'ubundi nyakwigendera yatubwiye noneho ikindi reka mereze ijambo na papa we agira icyo avuga niba bishoboka mu magambo make Mana y'icyubahiro n'ubutware mana ifite imbaraga n'ubushobozi wavuze ko uri se w'impfubyi ukaba umugabo w'abapfakazi n'abatagira kivurira ariko uyu muryango w'uyu mwene data umaze kugaragara imbere zacu tubashyize mu maboko yawe kugira ngo ibibazo byose satani yazana azaba ari wo bibera amaso kugira ngo umuryango uzatungane kandi uzamenye ko yawukoreye ibyiza turagushimye ko kuri Imana yumva kandi naho tugiye kujya ni wowe ugiye kubikora turacyabigusaba mu izina rya Yesu gahunda ikurikiyeho rero sinzi niba ari mu bantu bavuye i Kigali hagira umuntu utubwira ijambo ry'iminota nk'ibiri gusa Abi, idi Frank kariye. Niba tari hafi twakomeza nacyo. Okay, murakoze. Reka nze mbavugire. Ngiye nitwa Jo kubw'Imana ndo umunyamakuru Arabie hano. Abantu benshi hano baranze uko ari mu rugo. Ariko icyo navuga kuri Big Boss umuntu twabanye mu buzima bubi n'ubwiza za no kumenya hano mu rugo madamu we nayo turamenyana ibi bintu rero mubona ku mbuga nko na nyambaga byatumye yamamara cyane ni mu bantu babigizemo uruhare kuko nibyo twahuriyemo cyane nk'akazi k'itangazamakuru n'abagamo abinshuti bigera nawe umufasha ajya mu mujyi wa Kigali ubwo rero icyo namuvugaho ni kimwe yari umugabo ukunda abantu kandi tuzakumbura mu myaka dusigaje kuri iyi si nta muntu udakosa ariko uyu habana bashaka Thomas yari wa muntu utagiranaga ibibazo n'abantu hano muri karitsiye yitwabaga turi kumwe dutemberana muri ibi bice ho twagiraga kiha
akagera hano afata agacupa abantu byazaga wo basangiye ikigayi go bagize ute buzima bugakomeza. Kindi navuga mu magambo twe tumaze iminsi tugana we mugore warabizi ubwo yaravuye mu bitaro iminsi ishize ikintu yagarukagaho na abana cyane cyane avuga uwitwa Frank we yavugaga cyane uvuga ko isaha ku isaha we ko ashobora gupfa uko ari n'igihe twari kumwe iminsi ishize nawe yikubita hasi ariko tugerageza kureba uko tubigenza ntagira icyaba. Yanshimiye umuryango we igihe twamaranye n'umwariko murumuna we mbwira ko ari umuntu muzima babana mu buzima bwa buri munsi bakorana cyane. Nicyo navuga. Ikindi navuga ni itangazamakuru riri hano ryavuye i Kigali tunarishimira umwariko dushimira umugabo witwa Vidi Frank wamujyanye i Kigali aho yakinaga amafilimi abantu baramukunda ari wa muntu ufite izina iremereye no mu bayobozi kwa rantu twajyanaga babyibuka turi muri uyu mujyi wa Gisenyi turatambuka ari imodoka arimo amenya ari abadepite turi ku mazi bamubonye mu modoka barahagarara ati muri wa mugabo dusanzwe tubona kuri za mbuga nkoranyambaga hari n'akantu bamuhaye buzima burakomeza. Ubwo rero yarabanye hari ibitangazamakuru byose hafi ya byose byo mu gihugu biri hano byaje kumuherekeza kuko ari wa mugabo wabanye twamwifuriza iruhuko ridashira. None n'aba bana asize tukazagira uburyo bwo kubaba hafi kugira ngo bazatere ikirenge mu cyase kuko yarazi kubana. Ntekereza ko muri ibi bice nta wundi muntu mwabona wigeze uzana kamera nk'izi muri iki gihugu. Na meya nubwo yapfu cyangwa undi muyobozi uremereye mu turere dutandukanye ntabwo haza abantu bangana gutya bafite kamera nk'izi. Ni kwa kubana rero n'abantu no kuba umuntu w'umunyakuri. Nibyo navuga kuri Big Boss. Urakoze. Mujya mu gutunza uburyo umwete Big Boss yari umugabo utunze imiryango ye nge twarabanye cyane cyane ariko yari mukuru wanjye ariko nka murumuna we mbese twabwiranaga buri kimwe tureba uburyo bimeze abana rero bigaga bagize gute mudusabire abanyamakuru bafite n'imbaraga zidasanzwe turabashimira muzagerageze mwibuke ko abana babaye imfubyi si n'abana gusa na se urebye niwe wamureberaga niyo mpamvu ubona afite agahinda kenshi yabuze icyavuga. Hano rero hari famiye nyinshi amasaha yageze kwirinda bashobora no kudufungiraho hari abavandimwe batanamuherukaga murihangana ntabwo byashoboka ko uwo ari we wese yanyura hano ngo bikunde dushobora no gukoresha ifoto ariko tukagenda mu maguru make dutanze ubuhamya bw'abantu yabanye nabo neza cyangwa yagiriye neza cyangwa bamuvuga neza bwakira bugashya. Ndumva rero ikikurikiyeho twahereza umusaza hasera akadusengera tukajya kumushyingura ubishoboye ifoto iri hano nuko umureba kunyura hano buri umwe wese no hanze nihijya mbonye ari benshi ntabwo byakoroha. Thank you.